Ikipe ya Rayon Sport ejo ntiyakoze imyitozo, uyu munsi irasubukura imyitozo. Abanyasenegali baratangira imyitozo. Ok, Diagne. Kuko Fall aracyari Ariko muri na Fall ngo araba hari aho ngaho ku Fall. kibuga. Nyine ari muri akora rehab, utuntu ariko dusanzwe. ntiyakora. Fall ubundi next week, mu cyumweru gitaha, nko mu cyumweru n'igice, bambwiye ko azatangira gukora imyitozo rusange, ariko kwa kundi uba wirukankira Gukora ku kuri ruhande, ballon, kwa kundi uba wirukankira ku wenyine, ruhande n'iki n'iki byose. Échauffement. Yego. Ariko contact na Préféra ko batazanamuforusa. Ntabwo bazaforce. Ntibazamuforuse pe, azaze yumva noneho ko mu yakize kwezi neza. kwa 10 ngo gusa nka mu matariki 20 na azatangira kuza gahoro gahoro, ubundi bari kumubara neza mu kwa 11. Hanyuma ikindi kintu cy'ingenzi, buriya ngo batangiye no kwiga kuri dosiye ya Sumani Ndikumana. Sumani Ndikumana bareye ngo batangiye gutekereza kuri dosiye y'uburyo batangira kuzongera amasezerano ye hakiri kare, kuko ngo bamubonyemo potentialité, bamubonyemo ubushobozi, kuko baravuga bati nitumangamanga bazamudutwara duhombe. Urumva ni utuntu twiza cyane bakagombye kuba bari gutekerezaho, ariko bari kujya muri ibyo bintu bigatuma n'ibindi byiza byari bikorwe bizamba. Bizambiramo. Kuwa gatanu ngo Nibura Pavelh Ndzila kuwa gatanu aba ari mu izamu, niyo makuru namenye. Kuri uyu mukino wa Kuri gicuti. Match. Arahera kuri El Merreikh, araba ari mu izamu rwose. Izamu rye naritangira kare. Barashaka kwarinya Pavelh Ndzila mu izamu, imbere hahagaze Kuwa Youssou Diagne. gatanu ni kuwa gatandatu. Ni kuwa gatanu. Kuwa gatanu. Amahirwe menshi kuwa gatanu. Kuko Rayon Sport yasabaga kuwa gatandatu, El Merreikh yo ikabasaba ko match iza kuwa Kuwa gatanu. gatanu. Kandi na match y'Amavubi kuwa gatandatu. Bari Barashaka gushaka kuwa gatanu. Ariko uburyo ngo yarinya umutoza Pavelh mu izamu, Youssou Diagne imbere ye, abandi bose bakaza babiyongeraho, hanyuma bakatakisha nde? Ndikumana Sumana agomba gutangira. None se Muri nibura minota ihagije. conclusion y'iyo nama yanzuye iki, mu gihe dutegereje inteko rusange, nimba hari ikintu kizima izasiga? Sha, nta kintu cyanzuwe. Baravuze bati ubwo ibindi ni mu nteko rusange. Buri muntu yagiye atyo, undi Ubwo agenda nyine atyo. niko wavuga uti byagiye mu rukiko rw'ikirenga, ni mu nteko rusange niho hazafatirwa imyanzuro y'uburyo aba bayobozi ba Rayon Sport bagomba gukorana. Babonye byanze, ubwo bazareba ikintu Iyi nteko kigomba gukorwa. rusange yasabwe igihe kinini. Izahora Nizere umuriro. yuko Izatanga izavamo umwanzuro. Ari umuriro. ibisubizo birambye Niba ufite kuri Rayon. abakinnyi ukeneyeho umusaruro, ntabwo umusaruro waboneka izindi zihari, uko byamera kose biragenda bikabageraho. Byari ibintu biri positif, ariko muri Rayon Sport sinzi ikibazo kibamo. Cyagiye bimeze neza, hahita haza umuntu ugenda agahita avuga ati ariko kuki abantu biriwe bavuga ko ibintu bimeze neza, agahita amenamo amazi ukagira ngo amenyemo nk'inyanja yose. Ku munsi w'ejo nibwo habaye inama igomba guhuza perezida na visi perezida. Can you imagine, mu gihe bakiri kuvuga bati coach, va kuri gatatu ujye kuri kane, turanabiza gutanga umusaruro. Noneho mu gihe perezida yakaganiriye na visi kugira ngo barebe bati turaza gukura hehe amafaranga kugira ngo ekipe yacu ijye mu mwuka mwiza, Confederation tugende dusezerere Singida, nitwinjira muri shampiyona tugende dutware igikombe, tayari perezida na visi perezida ntibari guhuza. Twategura dute match ya Al Merreikh yo muri wikendi kugira ngo tubone n'ako gafaranga? Ahubwo ugasanga ari imyiryane. Byose bishingiye kuri ibyo bikorwa bari gutegura, haba umukino wa El Merreikh, haba ndetse n'inama y'inteko rusange. Oya, buretse. Impamvu haje umwiryane ni uko bari gutegura match amicale kugira ngo barebe ekipe yabo ko imaze neza, inteko rusange kugira ngo barebe ibyo bagomba kwitegura umwaka utaha w'imikino, nuko bagomba kujya muri Confederation. Ni ukuvuga Iryo ngo ni ryo zingiro. Ni ibiri imbere, ibyo Rayon Sport iri kureba ifite imbere. Mu byo ifite imbere bikomeye harimo inama y'inteko rusange. Urabizi ko izaba ku cyumweru, ku itariki 7. Nta kirahinduka rwose, inama y'inteko rusange igomba kuba. Ariko ikindi gikomeye cyane Ko Yanga iza mu Rwanda, n'ibindi n'ibindi. N'ibindi n'ibindi. Urabona ko nyine iyi nama y'ubutegetsi iyobowe na Muvunyi. Yarabereye N'aya nama yabaye y'abayobozi b'ama fan club, kimwe mu byo bifuje banageje kuri Paul Muvunyi Kwari ukuyikuraho. ni ukumusaba ko yo yavaho, bakajya muri njyanama, bakaba Abajyanama. Abajyanama. Nta bintu byo kuvuga ngo Bambwira ati board. Dufashe, urahibereye, niwe Turagusabye. muyobozi, turagukunda cyane, ntacyo wimyereyo, dufashe ririya board nayo iveho, mube abajyanama, ubundi mukorane, mube mu murongo umwe, Rayon Sport yendereye. Oya. Ibyo ntiyabyanga. Za ndani ziranavuga ko cyumweru muri iyi nama y'inteko rusange, za ndani ziravuga ko iyi board ishobora kuvaho rwose, bakayisesa, ikagenda ikigira mu bajyanama. Nibagira Ubwo Imana niba Muvunyi nibagira nabo Imana bakorana. bakabona bayitabiriye. Eh? Kandi board ariyo yayitumije. Ni iya board cyangwa ni iya association? Ni board yatumije. Ni board yatumije, association, nuko imenyesha yanditse, association. yandikira. Ariko itariki yagomba Tade. kuberaho si yo yabereyeho, itariki board yari yasabye si yo yabereyeho, kuko icyo gihe Tade yahise ababwira ati turi gutegura Rayon Day, turi gutegura umukino wa Vipers, turi Ariko gutegura uribuka ko Oya, banditse iya bwa kabiri, kabiri. banditse iya kabiri. Iya kabiri. Bababwira ko Urumva? Aho ni sawa. Axel, ushobora kuba ufite amakuru ko batazaza. Oya, bazaza. Nyine bazaza. Ikibazo cya Axel abivuga atabivuze. Twikomereze. Ariko abantu bamaze Itereke. kumenyera ko buriya yababwiye. Hanyuma rero iyo nama Muhirwa. urumva? Muhirwa. Urumva, Muhirwa Prosper aravuga ati: "Aba bagabo ko bavuga ko mu by'ukuri batarebana neza, bizagenda bite kweri?" Aravuga ati: "Umushinga w'akanyenyeri turi gutegura, aba bayobozi ubwabo nibo bisabiye ko komite executive ari bo barunninga uyu mushinga w'akanyenyeri." Cyane ko benshi muri bo bari banahari muri Zaria Court. Ebana arabahamagara kuri hoteli. Hari hoteli Rayon Sport ikunda guhuriramo, abantu bamaze kuyimenya. Aravuga ati: "Ndabashaka ko muri babiri." Barahuye ubwo nta aratangaza, ariko nyine gutangaza ni kamere ye. Rwose rero aramubwira ati: "Ngewe nkubonye mbona tutari kumwe mu murongo. Iyo nkureba we Prosper, Mambata. ntabwo tuba turi kumwe." Ubwo urumva ni nkaho yasaga naho amukorogoshoye, amushimyeho. Aravuga ati: "Rero Tade, reka nkubwize ukuri rwose, ikibazo dufitanye gishingiye ku bakinnyi wowe ubwawe waguze. Rwose uburyo wubatsemo ikipe, abakinnyi bahari, abo wazanye ntibikunde ko bahagera." Aravuga ati: "Njye ntabwo nishimiye uburyo wakozemo recrutement." Buriya recrutement ni ikintu gikomeye cyane mu makipe, niho n'ubundi ikipe iba ishingiye. Recrutement zawe wazikoze ute? Cyane ko buriya ngo umuntu witwa Prosper ibindi byose yabireka, ariko ngo intsinzi nawe wamubwira uti 10M yazishyira ku meza, ariko intsinzi Oya, ikaboneka. ngakunda intsinzi cyane. Uranga nureba ko bavuga ko ariwe wazanye uyu mutoza Afahmia Lotfi, ariwe wagiye muri deal kugira ngo bamuzane. Atsinzwe ntabwo Yamwisubira? yamunambaho, ntabwo yamunambaho. Aravuga ati: "Mumusezerere." Buriya niwe wasezereye Haringingo, yizaniye Haringingo. Aba ari nawe umusezerera. Niko akora. Ibe, ubwo icyo ushaka kuvuga, Prosper amubwiraga, niba mbyumvishe neza, ni ukuvuga ngo ba bakinnyi twagiye tugarukaho, za case za ba Tansere na ba Joseph Sake, ni nkaho yakamubwiye ati: "Dukurikije abakinnyi twaporopozaga, twebwe twashakaga kuzana, twari dufite kuri Prosper yari shortlist." ari kuri side y'abashaka Tansere. We, ni Oya, urugero. uko Iberi Ni ukuvuga ngo icyo nshaka yabigarukagaho. kuvuga ni ukuvuga ngo avuze yuko Prosper atishimiye abakinnyi Tadeyo yaguze. Abakinnyi bafite ubu ngubu. Bafite ubu ngubu. Njyewe nkurikije uko nagiye mbikurikira, ni ukuvuga ngo hari abandi bakinnyi Rayon Sport yifuzaga bari kuri short list, aribo bo ngabo wenda n'abandi benshi bifuzwaga, birangira Tadeyo abanze, haza abandi kandi basa nkaho batari ku rwego nk'urw'abifuzwaga. Yego, ni nako bimeze. Ni ukuvuga ngo abakinnyi Prosper yabonaga Tadeyo agasinyishije, si bo yasinyishije. Urumva kubera iki? Kubera nyine kwa kutumvikana. Urumva Tadeyo nawe hari igihe avuga ati: "Nijye perezida." Noneho Tadeyo mu nama aramubwira ati: "Rero Prosper, biragaragara ko wowe uramutse ubaye perezida ari aramubwira ati: "Wowe ukeneye kujya ku mwanya ufata ibyemezo. Ibyemezo ushyira mu bikorwa rwose, ari we musinyateri wa nyuma, kuko ndabona ariko byakagenze." Aravuga ati: "Ntabwo ariko byakagenze, ahubwo icyo nshaka ni uko wowe ujya wumva ibyo tukubwira." Ariko urumva nyine arivugaga. Ntiwinangire. Ntiwinangire. Niba tukugira inama ngo ukora iki, ubyumve, ubikore, kuko tukugira inama wenda n'abandi bagenzi banjye dukorana. Ariko Tada akaba ashinjwa ko agira abapampe be yumva kurusha abandi bayoborana ikipe ya Rayon Sport, akaba ari naho agwa. Hagiye havugwa ba Mushimire, ba Claude Mishinga, hanavugwa Eric Irambona ko nawe ahengamiye ariko ari kwa boss. Birumvikana. Ariko niwe boss we, niwe boss. Warega dore Urumva? Ryari, dore ryari uzanabirebe. Ikintu nagiye nyibona mu ikipe ya Rayon Sport kenshi, niba uvuze ngo Tadeo ari he, hari uzamusangana nawe. Siko kuri abo, niyo mpamvu uzanabona nta banga riba ririmo. Uravuga ati: "Uyu n'uyu n'uyu bahagaze kuri Tadeyo, bari kumwe nawe mu bujyanama, mu gukora ibintu runaka." Na Muvunyi wenda bafite ukuntu nabo ari abasaza bapangaga imishinga yabo. Ariko buriya hari ikintu kimwe cyatutumbye nkibona ko bavuga ko batumvikana. Mwigeze mubona cyane kuva Tadeyo yatorwa, wenda nawe aba visi perezida akaba Prosper Muhirwa, wabonye Muhirwa uri active cyane, ugaragara, ukora? Mwari mwigeze mumubona? Kuno twavugaga ngo Muhirwa Prosper, komite runaka iriho, araza kuvuga ati: "Ngenda atanga izi miliyoni mirongo ingahe yagurwa abakinnyi, hari abakinnyi ndibure komande gutya na gutya." Mwigeze mumubona? Yagaragaye cyane, kandi nabwo bimeze nk'ibintu byikoze mu ma famille, bagikora za famille igihe bari mu Kagera kwa Muvunyi. Nibwo yagaragaye bagikora famille kugira ngo zitegure match. Nibwo yagaragaye Nyamirambo kuri match ye ya Rayon, yatsinze match arishima cyane, imvura yaragwaga mu masaha y'umugoroba. Sinibuka iyo ariyo. Nibwo yagaragaye cyane, kuko n'umwe mu bantu bari bashyizemo imbaraga nyinshi mu gutegura iyo match. Ariko nk'uko wari ubivuze, muri za nama, muri fundraising n'iki, ntabwo yari yaragaragaye cyane. Ubwo rero Prosper yaramubwira ati: "We Tadeyo, ugiye kujya ukora ibyawe, nanjye nkora ibyanjye." Kuko ndabona guhuza bigoye. Perezida akora ibyo, visi perezida akora ibyo. Ebana Dr Norbert aramubwira ati: "Rero icyo gihe ntabwo bwaba ari ubuyobozi." Ni ukuvuga ngo hagiye gukorwa ikintu kimwe, bagiye kujya mu mategeko barebe icyo avuga, nibiba ngombwa bashyiraho n'andi mategeko aha inshingano Tade nka perezida, anaha inshingano Prosperi nka visi Bavuga perezida. bati: "Perezida azajya akora ibi mu nshingano ze, visi perezida icyo ashinzwe ni iki." Amategeko nta Ntabwo yemerewe Nta kwivanga mu nshingano za Tade. Ayo mategeko baribaza azakunda. None se- Aya mategeko ntacyo azamara. Ni ukuvuga ngo ni None bya bihanga bingahe mu nkono? Bibiri mu nkono. Kimwe rero kigomba kuvamo. Niko kuri. Ni uko Nicyo gahunda gisubizo zimeze. cyonyine gikenewe. Iby'amategeko byo ntabihari. Kuko Ko niba numva inteko byaravuye, niba byaravuye icyo numvishe, niba byaravuye ku kuvuga ngo board ntiyumvikana na komite ya ekipi ya association, Bati board nijye ku ruhande. Board nijye ku ruhande. Noneho bigeze no Uyu muri munsi bigeze association. muri association hagati yabo, bigeze bivuye ni visi perezida na perezida we. Komite executive. Ntabwo rero numva ko habaho n'amatora, nisakira irego. Numva ko icyo kintu batanagikora ngo tumenye inshingano za perezida n'iza visi perezida gute bayobora ikintu kimwe. None ko badahuza? Yaba ari isaki, uyu umwe aragenda, Umwe araberereka. Niko bigenda, Iyi nteko ntacyo kintu rusange gikenewe. rero banavuyemo idafatiwemo imyanzuro igomba gukemura Nta ibyo bintu. cyabimaze. Nta kintu Urakoze, yabimaze. Nta urakoze cyabimaze cyane. Iyi rwose. nteko rusange, niba ibi bintu binahari, Rayon Sports igira ikintu bamaze iminsi mu bintu njye ntanemera byo kuvuga ngo bace ku ruhande ibintu bakabyorosa, babona ko ari ikibazo bakabyorosa, bagera ahantu bahurira nko mu bantu benshi bagasekana, bagahuza ni gusekana imbebe kumwe kuri umwe, umwe aseka ariko atishimye, atari cyo kiri ku mutima. Gusekana imbereka. Urumva, umwe akabaza ati: "Umuntu turi kumwe?" Cyangwa se byagera mu nteko rusange nka kuriya ngo: "Nimugire ikibazo, twese turareba Rayon yatera Harimo imbere." uburyarya bwinshi. Uburyarya bwinshi. Iki kintu niba bashaka Rayon Sports yatanga umusaruro uyu mwaka utaba Kandi imfabusa. noneho ureba timing, ikipe iri kwitegura Shampiyona iri iratangiye, kwitegura Singida, Confederation irahari. Iraje, ndebera ibintu barimo. Muzi ko shampiyona itangiye tariki ya 12. Ruth Ni weekend yabivuze itaha. neza. Yego. Ruth Ni weekend yabivuze itaha. neza. Harabura iminsi Urumva? 9. Kwanza bo bazakina no kuwa gatanu. Kiyovu. Kuwa gatanu nibwo bazakina. Umuyovu afite match amicale na Polisi uyu munsi, abantu saa baraza 9. kumubona mu Have. isura nshya. Saa ngahe? Rayon irabirya. Saa 9. Saa 9. Saa Kiyovu 9. na Polisi. Kureba match ya APR twihuta. Oya, cyane. Ubwo Match rero iragenda. icyo banzuye ni kimwe, kubera ko bari kugira ngo uwo mushinga w'Akanyenyeri ugire imbaraga, ngo hangajwe abakozi. Ariko mwa bantu mwe, ngo abakozi bangajwe kugira ngo bashyigikire uyu mushinga w'Akanyenyeri, harimo abakozi bazakora ubukangurambaga, kuko bakeneye kubyumvisha abantu kugira ngo umuntu abe yafata amafaranga ye ayashyire muri uyu mushinga w'Akanyenyeri. Ni gute washyira Harimo abakozi amafaranga? bagomba kujera ayo mafaranga. Urumva ngo bazanye abakozi benshi. Bazanye Ikibazo. abakozi. Wabonye lisite n'imishahara bazajya bahembwa? Reka mbabwize ukuri, kuzana byatangiye baronshinga umushinga, bari bavuze ko bagomba gutangira abakozi batanu kugira ngo babanze bisuganye. Kuzana aba bakozi, uzi ko hari andi makuru yatangiye guturuka ku ruhande ko ari ugushaka kurya imitsi y'abareba? Bana, ndetse u Rwanda abakozi bose tubwizanye. Reka nkubwire ibe, tuganire ibintu bimwe. Umushinga uri mu itangira, mu gutangira abantu baracyafikisa ibintu mu No mwanya kureba ko wabyo. ushoboka. Bakareba ko unashoboka, baracyari mu igerageza. Siko kuri. Ikindi, uyu mishinga cyangwa se igikorwa nk'iki ni no kureba amategeko agendanye nacyo arafunze neza, détail ku yindi, kuko ubu baba bakiri mu inyigo, baba bakiri mu nyigo, sorry. Icyo bita phase pilote. Ehe, icyo gihe rero ntabwo ntekereza ko Phase pilote. ubundi ibintu Pilote. ushyiramo abakozi bangana kuriya, cyangwa se ukagenda ushyira abantu mu myanya, ni ibintu ubona ko byamaze gufata umurongo, uvuga ngo twavuye muri étape yo kwesiya, tugeze muri étape yo gukora bya Kandi nyabyo. noneho gishobora kuba atari igitekerezo kibi cyo gushyiraho abakozi kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza, ariko kubera igihe ugikoreye, abantu bakabifata ukundi, kuko abareba bariya bashaka kuvuga bati: "Amafaranga yacu, izi miliyoni iyi payroll iri hagati ya miliyoni 13 na 15, Tugiye kujya tubahemba." Aba bakozi tugiye gutangira guhemba, Ahubwo amafaranga yacu barayariye." Oya. Igitekerezo gishobora ku answa Atari gishobora kuba kibi. atari Kuba ari- kibi, ariko timing. Timing yo kubikora. Kuko nabonye abantu bubakiye kuri uriya mushinga ni amakampani manini, ni abantu ubona ko uyu mushinga wakozwe neza wazabyara umusaruro w'amafaranga menshi. Bashobora uramanuka ahangaha ukavuga Uri kumva? ziriya kampani za telecommunication, ukamanuramo amabanki. Amabanki, wumvise umuntu ahita yumva ko ari ikintu kinini kibyibushye, ariko mwitangira ku mugani n'amafaranga aba akijyamo ari make, n'abareba bakijya muri mood yo kumva ibyo Hakirimo bintu. Hakirimo n'izo mvururu. Niza ubundi aho ni naho ruzingiye, kuko umuriro, reka mubwize ukuri, ubushize twabibajije umutaramu ushinzwe Gakwaya. Gakwaya, murabyibuka, tuvuga tuti: "Uri umuntu wabaye muri Rayon." Ni Nakiseri watangije iyo ngingo, aravuga ati: "Uruje ahangaha, uri umuntu wabaye muri Rayon igihe kinini." Uzi ibintu ibibazo uko biba muri Rayon Sport bikagumura abafana cyangwa ari iki? Uyu mushinga uje muri situation harimo n'ibintu byo kutumvikana byavuye kuri board, nibyo twavugaga bigiye no muri ekipe. Noneho umureyo aracyategereje na ekipe yitwara neza yo mu kibuga. Uyu munsi rero ibyo bibazo bikirimo, utavuye mu nteko rusange ibintu bishyize ku murongo, Nta kintu izaba imaze ni ukuri pe. kw'Imana.